ubu imyaka ibaye ibiri urubanza ruri hano ku rukiko rwisumbuye na Rwanda Revenue Authority zo banza zarahaza amafaranga RSSB yo na yacu yo tuzayaharanira tuzayabona ariko nubwo na pakayira nge nkubwiza ukuri narabyaye ndi umugabo wubatse nasezeranye n'umugore wanjye n'umwana wanjye nzamusigirira rye ryo kuburana na Sipredi usibye no kuba ari twebwe twambuwe turimo gusiragizwa muri ubu buryo kare turi abanyamakuru tugomba natwe kwikorera ubuvugizi no gutesha agaciro ikiremwa muntu ngo ngo byonyine ni ibintu nabyo bagakwiye kuryozwa imbere y'amategeko kuko ntabwo mbyumva ko kuri ubu nyuma y'imyaka ibiri ari rwasabye ubwumvikane yego amategeko arabyemera turaje ariko twagombaga kuburana bwa mbere mu mizi ibaze kuva 2018 kuburana mu mizi bikaba byari bigiye kuba muri uku kwa 12 ko muri 2020 twiteguye no kumvikana kuko kumvikana kutagaragazwa imbere y'umugenzuzi w'umurimo mu karere ka Nyarugenge wakumvikana kutasabwe mu nama ntegurarubanza kugamije iki urubanza ruriho kuva muri 2018 mu kwa 9 nibwo twagiye kwa kumugenzuzi w'umurimo mu karere ka Nyarugenge batumije City Radio inshuro ebyiri isuzugura labor inspector cyangwa se umugenzuzi w'umurimo mu karere ka Nyarugenge urabazi n'abantu biyumvamo ariko abanyarwanda guharanira uburenganzira bwabo batabizi basuzugura umugenzuzi w'umurimo mu karere ka Nyarugenge inshuro ebyiri aduha uburenganzira bwo kujya kurega tuza hano mu ntangiriro za 2019 ubu imyaka ibaye ibiri urubanza ruri hano ku rukiko rwisumbuye hanyuma inuza ibijyanye n'inama ntegurarubanza abantu badasobanukiwe ko inkiko zigenda n'imanza uko zigenda mbere y'uko mutangira kuburana mu mizi habaho kugerageza kubumvikanisha mwumvikanishwa n'umwanditsi w'urukiko babita greffier inshuro zose twaje siti yazaga igaragaza nk'aho rwose iduciye amazi ivuga yuko turaruhira ubusa bizatwara imyaka n'imyaniko uyu munsi nacyo ni ikimenyetso ariko ntabwo twebwe dufite turaje ariko twagombaga kuburana bwa mbere mu mizi ibaze kuva 2018 kuburana mu mizi bikaba byari bigiye kuba muri uku kwa 12 ko muri 2020 urumva ko hagiye habamo tekinike zo gutinza so izo ntacyo zitubwiye amaherezo y'inzira ni hehe ni mu nzu tugeze hano noneho aho kugira ngo urubanza rutangire mu mizi bati oke twiteguye no kumvikana kuko kumvikana kutagaragazwa imbere y'umugenzuzi w'umurimo mu karere ka Nyarugenge wakumvikana kutasabwe mu nama ntegurarubanza kugamije iki bihanze amaso twizeye gutabera bwacu urubanza ruzongera kuburanishwa ku itariki zirindwi z'ukwa mbere niyo tariki baduhaye hagati aho ngaho tuzategereza ko baduhamagara ngo twumvikane ibyo twakumvikana byose umushahara ntabwo wumvikanwa hari ibirarane badufitiye nkanjye abantu b'ibirarane by'amezi 12 ubaze mu hamwe ni miliyoni zirenga zigera muri za zirindwi gutyo urumva so iby'indishyi ibya RSSB igihembo cyabo ibyo byose kwirukanwa mu buryo butemewe n'amategeko hari indishyi zabo icyemezo cya nyuma cy'umukoresha iyo utagitanze hari indishyi zabo ubwo ibyo ntibitureba twebwe za Rwanda Revenue Authority zo banza zarahaza amafaranga RSSB yo na yacu yo tuzayaharanira tuzayabona kuko ntabwo ushobora gukora imyaka umunani icumi batagutangira ibisanzu icyo kigo sinzi mbese sinzi ibyo ntabwo bafite mwabaza n'abandi bagenzi banjye kuko twese hamwe turi batanu murakoze mbese nk'uko muri batanu murerega amafaranga angana yose iyo urebye usanga ari miliyoni 30 ni njye ufitemo nyinshi kuko nakoze igihe kirekire hariya kurusha abandi ikindi nari umwe mu bayobozi umushahara wanjye wari ujya kuba munini niyo mpamvu njye bafitiye miliyoni hariya nahageze 2009 mu mpera nahavuye nyine ejo bundi muri kwa 8 2018 so urumva gusa mo hagati nigeze no kuhava ariko ibirarane dufitiye gihamya kuko hari ibyo tudafitiye gihamya ni ibyo nyine by'amezi 12 nawe ibindi byo buriya uzabaza abakozi hariya bose wahavuye atambuwe sinzi uwo ari we kereka hari zigida bufayi niwe wahavuye atambuwe birashoboka cyangwa urameshe simbizi imaze twasanze ku rukiko byagenze bite so ikibazo gihari ni urubanza turegamo nitwa Ndahiro Valence Papino amazina nzwiho amazina y'ababyeyi nitwa n'ababyeyi Ndambe Ndori Valence ariko nzwi ku mazina ya Ndahiro Valence Papino yo nayanjye ndi hano ku rukiko mu rubanza turegamo City Radio
batubereye abakoresha ariko batubera abakoresha babi buriya iyo ugeze ku rwego rwo kuregana na shobuja nuko ubutujuje inshingano wakabaye mugombwa harimo kuba twarirukanwe mu buryo bunyuranyije n'amategeko harimo kuba tutarahawe ibyo twagombwaga turaregera ibirarane turaregera amafaranga ya RSSB turaregera ni byinshi cyane turegamo City Radio ariko ikintu giteye inkeke ikintu nsaba ko ubutabera bwakagombye kudukorera nibudutega amatwi butwumve City Radio ntago ari bwo bwa mbere ubuyobozi bwabo bwavuze ko buzakomeza gusiragiza uru rubanza ariko nubwo napfa kayira nge nkubwiza ukuri narabyaye ndi umugabo wubatse nasezeranye n'umugore wanjye n'umwana wanjye nzamusigira irage ryo kuburana na City Radio cyangwa se urukiko nimba rubinaniye bareke twebwe tujye mu zindi mu bundi butabera ntago bigarukira aha ngaha usibye no kuba ari twebwe twambuwe turimo gusiragizwa muri ubu buryo kandi turi abanyamakuru tugomba natwe kwikorera ubuvugizi iyo bambuye n'umufarano wa koropaga ibihumbi 120 bikajyana City Radio mu manza urabyumva uyu muparano yitwaye Jeune kugeza n'iyi saha yatsinzwe muri urwo rubanza kandi bwaramwambuye aranjurira nibatubabarire ibi bintu byo kuvuga ngo barasubitse njyewe ku ruhande rwanjye bivuge mu buryo bweruye n'amahanga byumve I'm very tired murakoze tubasanze ku rukiko hano yes ntaburana nande amazina yanjye nk'ibisanzwe ni Rurangwa Gaston abantu benshi banze kuri Skizi Papa Mabizu n'andi mazina nk'ayo ngayo turi hano ngira ngo washyize ya pepe imyaka ibiri tuburana na City Radio ku bikorwa yagiye ikora bimwe na bimwe byo kwirukana abakozi mu buryo bunyuranyije n'amategeko nanjye ubwanjye barananije mpaka bigeraho demisiyona kuko rwango niba nari umuyobozi w'ibiganiro nabyuka mu gitondo naza nkasanga directeur general yirukanye umukozi runaka nk'umuyobozi w'ibiganiro mba ngomba kubigiramo uruhare kugira ngo dufatane umwanzuro hamwe kuko ari igihe radio communication ntabwo ari ikintu ubyuka mu gitondo ngo urirukane umuntu n'umukozi wo mu rugo ntabwo ubyuka mu gitondo ngo umwirukane abaye inzira yo kumuganiriza niyo yaba amena amasahani y'ibisukari agavura uramuganiriza nagerageje gukomeza kugira inama umuyobozi wanjye ariko ntiyabyumvaga ejo naza asanga yirukanye undi akazana abakozi mu buryo utamenye uburyo abazanyemo badashoboye kusimbura abari barimo ukabona arambwiye ati sinshaka kuri yagenda umwirukane nkambwira nti ntabwo njyewe mfite ububasha bwo kwirukana umukozi ariko mfite ububasha bwo kumuganiriza so urumva rero ni utuntu nk'utwo twagiye tuba nanjye ubwanjye barananiza ariko mu kunaniza bwari uburyo bwo kugira ngo mvemo kugira wayobora uko ashaka kugera ahantu mvamo amategeko arabinyemerera ko mu gihe nanijwe mu gihe runaka se cyangwa se ntahabwa uwo mushahara simpabwa transport nanjye ndarya ntago ndya amatafari cyangwa ndishe ibyatsi ndasonza nk'abandi bakozi bagenzi banjye so nafashe umwanya ndavuga ntoke ndasezera baza kwisunga umunyamategeko wabingiramo inama radio twagerageje kugira ngo batwumvikanishe mu rwego rw'akarere ka Nyarugenge barananirana baratsemba tugera mu nkiko nta bwumvikane bashakaga mbese ukabona ko ntago bari willingly to operate mbese ngo twumvikane ariko biratangaje nyuma y'iyo myaka ibiri turahageze noneho nibwo bari gusaba ubwumvikane ese ubwo bwumvikane bari gusaba utabayeho muri iyo myaka ibiri kurinda iyo tujya mu manza amafaranga turishyura tugira ibiki bikosorwa uvuga ngo ni umwanya byonyine baba baratesheje abantu no gutesha agaciro ikiremwa muntu uvuga ngo byonyine ni ibintu nabyo bagakwiye kuryozwa imbere y'amategeko kuko ntabwo mbyumva ko kuri ubu nyuma y'imyaka ibiri ari rwasabye ubwumvikane yego amategeko arabyemeza iyo umwe avuze ati twumvikane arabyemererwa ko twakumvikana natwe ntabwo turi ibyigomeke ngo ntituzumvikana nabo ntibaze twumvikane kuko natwe twanabibasabye na mbere y'uko tujya mu nkiko nuko ari bo batunanije turinda tugera mu nkiko so rero ubwo ngubwo natwe tugomba kubahiriza amategeko kandi ubutabera burahari bugomba kudufasha ntabwo tuyazobereye cyane ariko bagomba kutuba hafi kugira ngo noneho batazamo andi macenga nk'uko bagiye bakomeza babicengacenga ugasanga bakwepa mu manza urabizi abantu hari igihe umwe
shaka ati simari siniteguye sinagize kugira komeza atenze urwanda hanyuma simugezaho mwumvikana kugezaho basabye kumvikana mutari munabyiteguye yego numva mwebwe ubwumvikane bwanyu bwashingira muhenzira mpamwe nk'abantu muri kuburana kandi ku kintu kimaze imyaka ibiri bo twese turi abantu bakuru ntabwo nzagenda ngo mforce abandi ko bagomba kumvikana nabo burumwe kuko na dosiye buri muntu urukwayo ibyo arega biratandukanye ibyo agombwa biratandukanye so rwa ngo natwe tuzicara nk'abatanze ikirego tubiganireho abari willingly kumvikana bumvikane stradio nayo ishobora kuza wenda yavuga ngo kumvikana natwe tukananiranwa tuvuge niba nkanjye bangomba miliyoni eshanu gusa naza kamwe ngo ari amamiliyoni imwe nyenza bimwemera deja miliyoni imwe iri hasi y'umushahara yagombaga kuba so nukuvuga ngo ari ibyo tugomba kumvikanaho na uswakimu kwe na papi n'abandi gutyo ariko kumvikana burya nabyo biba byiza kugeza umura abanyamakuru bangaye barega turi batanu muri batanu muri urubanza urakoze yes.